kirisita kuzwiho wavanda twinjiye mu kwezi kwa cyenda ukwezi kwahariwe nko mukuru mikaheri cyangwa se misheli bisobanura ngo ninde uhwanye n'imana ninde washobora guhangara imana akaba ko afite ububasha nk'ubwanya muri marayika mukuru arikanje misheli akumva ko imana ifite ububasha ku buryo nta gishobora kuyihungabanya kwitirira ku kwezi kwa cyenda mureka mukuru mikayire bifite inkomoko ikomeye cyane kuko bikomoka by'umwihariko kandi ku buryo bukomeye kuri papa leone wa cumi na batatu umupapa ubayeho imyaka myinshi cyane ngira ngo uretse Petero peterotagatifu niwe wa kabiri hakurikiraho yohani paworo wa kabiri umupapa bamaze igihe kirekire nk'abapapa muri iyi si ku itariki ya cumi na gatatu z'ukwezi kwa cumi igihumbi kimwe magana ane na mirongo inani na kane papa lewone wa cumi na gatatu amaze gutura igitambo cya misa noneho hakurikiraho umuhango wundi noneho umusatsi wese uhita wakoraga uwo muhango w'isengesho mu gihe ari gukora umuhango w'isengesho bagiye kubona abona papa abaye nk'umuntu utwaye uburoho amara nk'iminota icumi batazi aho ari ari aho ari kubona adahari kandi ari kureba hejuru y'umutwe uwo musatsi wese uhita wakoraga nyine uwo muhango mutagatifu kuri iki gitambo cya misa noneho muri icyo gihe bagiye kubona abona arahagurutse birangiye ajya mu biro bye yandika isengesho rimwe ryo kwiyambaza mutagatifu marika mikayire noneho ahita ahamagara wa ati hiti uryandike ibisengesho uryohereze wayipisikopi ibisi yose kandi usabe ko uri zajya ko rigomba kujya rivugwa igihe cyose misa ihumuje imbere ya ritari kugira ngo saba imana ko ikoresha imbaraga zayo noneho irinde kiliziya yayo irindishe ubwo butwari budasanzwe kuko nta n'umwuhwanye nayo uko rero batubwira amateka y'iryo sengesho ni uku nguko ni uko ryatangiye ariko nyuma baje kubaza papa batese byagenze bite kugira ngo tubone uhite uhindura n'uruhu rwose uhinduke undi mpahe iminota ingana kure ntakivuze noneho waba ugarukiye muri wowe uhite uhaguruka ujye kwandika ibisengesha rero ko ngo mu gihe yarangije utuye ishyamba cya misa ye kumva yumva hari nk'ikiganiro kigiye hagati y'ikijwi kibi n'ijwi rituje kandi ngo ahagana mu ruhande rw'aho tabela na koro yari iherereye niyo mpamvu urabona ko nyagasa niyezi nyine nyuma ya misa yashyingurwa mu bubiko butagatifu muri taberi na kuru noneho ntekijwe wiyemeza ko cyari icya shitaniyaga impaka cyangwa se yasabaga yize ububasha bwo gusenya kiliziya hano muri izo mpaka shitanira bavuga ngo ukeneye imyaka mirongo itanu cyangwa ijana kugira ngo ibe imaze kuzitsira ukwemera ngo muri iyi si ariko ako kanya ngo uyu mupapa uriho na cumi na batatu agiye kubona abona ngo mutatifu nyine mikayire arwanyije cya gikoko aragitsinda ngo kubera amasengesho abakirisitu bavugaga basabira kiliziya n'abayobozi bayo ibyo rero ugiye kwa rirangiye bwo yahise yanika iryo sengesho aryohereza muri kiliziya iryo senkisho ryavugwaga mu mukiliya guhera icyo gihe heza muri mirongo itandatu na kane ni mu cyumba kimwe mirongo itandatu na kane ubwo nyuma ubwo papa paul wa gatandatu abinyujije nyine muri komisiyo ya litirogiyasere ko iryo senkisho ritakongera kuvugwa ni ukuvuga ko bakwiha amasenshi yose yavugwaga mbere imbere ya litari na nyuma ya misa ndombere na nyuma ya misaha noneho bavuga ko misi igomba nyine kwitangira nk'uko tuyifite ubu ngubu ariko murabyuka ko muri iyi myaka ya vuba papa bakurikiyeho yaba yohani paul wa kabiri yaba jeanette na cumi na batandatu basabye kw'iri sengecshu aho bitabangamye bakongera kujya barivugwa kugira ngo baragize kiriziya kirisitu uburinzi nyine bw'uwo mutagatifu y'igihangange muri ubu kwezi rero kwa cyenda duhamagazwa cyane cyane ku buryo sengesho ryo kuragiza kiliziya mutagatifu rekanje mikayire kugira ngo abe ari ugumya kuyirinda twinjireho mu kwezi gukomeye ko gusabira kiliziya ariko ni ukwezi nyine ukomeye kumva ko natwe turinzwe n'izo mbaraga z'imana ko nta gishobora kuduhungabanya ntibitangaje rero kubona nyine mu gutangira uku kwezi amasomo duhawe yo kudufasha kwinjiramo uri gutangira ibaro wapamatati yandikiye abanyakorosi aho nawe we asingize imana kubera ko twese ababatijwe muri kristo twitwa abatagatifujwe agasingiza imana kandi kubera ko abakiristu nyakuri baba muri iyi si ariko barangamiye ubuzima bw'iteka kuba muri iyi si turangamiye ubuzima bw'iteka agashimira kandi imana ko na bo ba bamaze kwakira nyine iyo ngoma y'imana nabo badahwema kwambaza bagashimira imana bagasabira n'abandi bose noneho bakora ku buryo ubuzima bwabo ubuzima bwabo bugenda buhinduka gahoro gahoro nk'ishusho ya kirisitu ubwi ubu wari wandikiye abanyakorosi wari umutakita fayitangira asa nk'ukubwira ati nawe nanjye turi abatagatifu yewe nawe turi abatatifu kuko twatagatifujwe mu maraso ya ntama twatagatifujwe mu maraso ya kirisitu ubwo twemera kumwakira muri batisimu twahawe yewe nawe kandi icyo duhamagariwe ni ukuba muri iyi si dutekereza ko ubuzima bwacu bwo muri si buzarangira tukimurirwa mu buzima bw'iteka uriho abizirikana azirikana kwirek izagire kimurirwa mu buzima bw'iteka nawe ngo amahoro aba ayafite menshi kandi birumvikana kuko imihengeri imiyaga ibibazo by'ubu buzima ntabwo bishobora kutubuza kumuca intege cyangwa se kumubuza guhora arangamye kwirek kizagera byose bigahinduka ubusa kuko nkuko baforomu batatuyenda bivuga niba yo muri iyi si ubusa cyane ujyanije n'ikuzo ridutegereje uri muri iyi si rero ategereje ni ukuza kwa nyagasani ntabwo aba arambaraye gusa ngo abaryamye aho ngaho ojya aba agomba gukora kugira ngo arusheho kugenda ahindura iyi si aho imana ishobora gutura niyo dusanga muri iyi vanjiri ya mariko kuri uyu mutwe wa kane guhera ku murongo wa mirongo itatu n'umunani kugeza ku murongo wa mirongo ine na kane aho batubwira uko Yezu yabagaho mu munsi buri munsi uwo munsi we ariko bagahera kuri iki gitangaza gishimishije ko yezu yakijije ntibibangu ni malariya yakijije umuriro nyirabukwe wa simoni ni ikintu gikomeye cyane hari aho n'akunzi kubaza kuki iki gitangaza bagombye kukizana ese umuntu urwaye malariya ese umuntu urwaye umuriro ese umuntu urwaye ntabakeneye gusabirwa kugira ngo akire ikibazo nta nubwo ari ukurwara muri iki gitangaza ikibazo ahubwo ni uko muri uyu muco wawe wa kera n'imico yacu ya kino gihe niba umubyeyi arwaye ni ukuvuga ngo n'abana ntibari burya ararwaye nyine araryamye rero ko hasi none yarwaye yari aryamye ni ukuvuga ngo aho ari umurimo w'ubuhereza twese twahamagariwe uramunaniye kubera intege nke araryamye cyangwa se kubera ahangaha batubwira ko ari uyu muriro ariko ibintu bishobora gutuma umuntu arwara umutwe ni byinshi arwara umutwe ni byinshi bigatuma ndetse anaryama dufite n'abantu bagira ibibazo biremereye akarwara ya ndwara y'ubunebwe atari uko ari umuriro vuba vuba ati ubundi ndi gukorera ikindi kuruhira iki ubu nta n'umbwira ngo mwamurakoze ko ntawe mumbwira ngo merisi ubundi ndikuruhira iki umubyeyi wenda akabwira hakubona wenda asa nkaho akorera ubusa cyangwa yakoreye ubusa noneho ukabona akabyuka n'ubunebwe iki ni indwara psikologike ubwo wabona umuntu wenda ashishikariye umurimo ajya kubona ukuntu umuntu nawe yabishyize hasi byose ubundi ndikuruhire iki ni indwara dushobora kurwara kurwara iyo ndwara ukabuguti nta muntu ndeba nta muntu ushimira nta muntu umenya ko hari icyo nakoze ahubwo bose buri wese aba ari mubye noneho ariko nyamara bose byamara kubona bigeze aho ngaho bihiye cyangwa akazi nakoze katunganya ukubona bose buri wese ari kukitira cyangwa buri wese aje gufungura noneho ukaba binyongeye kubishyira hasi mbere mbirambitse nange ntacyo bikimaze indwara yo gucika intege nk'uwamuriro nyine ushobora gutuma ucika intoki ukumva nta kibuzima bukimaze Yezu rero ngo icyo yakoze ni ikihe bahise bamubwira ko hari uwo murwayi iyo tukiyo tunabikora harimo tuvuga mu kanya papa leone wa cumi na batatu nyiri isenshi ryo kwiyambaza umutatifu arikanje mikayire ariko tukiyo tunamenya nyine n'umuri uwo murimo wo gusabira abatugezaho ijambo ry'imana n'abo dushinzwe cyangwa se n'abadushinzwe kugira ngo ntibafatwe n'ubwo buntebwe bwa roho cyangwa n'ubwo buntebe bwo gucika intege ahubwo bagira imbaraga zo guhora bavuga bati turi mu rugamba sekibi yagambiriye gusenyekiriziya no kuyikubita hasi nyabune dusenge cyane kugira ngo urwo rugamba turutsinde kandi dusabire abadushinzwe abashumba bacu hakagira uwitwara nyine nk’umugaragu wa Se sekibi kumvikana ko n'intama zari zitatana uru ni umurimo n'uburimo ukomeye cyane ngo kubwira yezu ikibazo cy'abo barwaye si inshuro ryo gusaba ngo babwira yezu ikibazo cya nyirabukuru wa simoni noneho nyabunedo ararwaye kandi twese turicwa n'inzara nk'aho kuko niba udutunze niba utubeshaho niba utugaburira umupadiri iyo arwaye kiriba kubati yarwaye niba ushobora kubona misa ngo ubundi ubuzima babuhe nk'ubuhise buhinduka ngo yezereyo ikintu yakoze yamufashe ikiganza amwunama hejuru ategeka umuriro kumuvamo maze koko urazima ako kanya arabyuka arabazibanira amufata ikiganza noneho amwunama hamwe hariho umutagatifu byuka noneho ako kanya arabyuka atanga umurimo nyine wowe uguhereza dusabe nyagasani ko natwe mu bintu intege mu bishobora kutubangamira nyagasani yezu aba hafi yacu atubwira ati haguruka kuko n'upfa muri ubwo bwa biremwaho cyangwa mu rwego hari imbaga nyinshi iri buburi ijambo ry'imana hari imbaga nyinshi nayo itari bushobore kurya haguhuka ukomeze ubumenyi wa gitumwa kuko uzaruhuka ari uko ugejeje abona ushinze imbere y'imana imana ibaho umugisha muri ubu kwezi kwa cyenda tugombye gusaba twisunge marayika amikayire kugira ngo natwe ubuzima bwacu tubeho dutegereje ingoma y'ijoro